navutse muri 1944 ndubatse mfite umugore n'abana 4 abana 2 b'abakobwa na 2 b'abahungu ndi umushoramari muri domaine nyinshi cyane cyane ibyerekeye ubwubatsi na finance niza amashuri matoya nk'abandi bose na secondaire nyiga seminari hanyuma ninjira muri université muri 1966 nari promotion ya 4 twari twinjiyemo university itarengeje abantu 100 urumva nta wabitekereza ubungubu ngo yumve ko university yabaho itarengeje abantu 100 twari exactement 87 urumva rero twari nko muri famille ambiance yari nziza twari tuziranye twese nubwo twahingukaga bakatubatiza tukinjira ari ikintu cyo kubatiza cyatumaga tubamenya kandi nabo bakatumenya ariko nta bugome bwarimo kwari kugira ngo gusaba dutinyure cyane cyane ko abenshi babaga bavuye mu maseminari bagira ngo batinyure abo bantu mu maseminari college zariho zari nke abenshi bavaga mu maseminari college yari iriho ni Kristo wa Nyanza na Saint André hani Kigali kabana groupe scolaire rero iri ya Butare nizuko ari 3 zariho abandi bari amaseminari baturukaga hirya no hino mu maseminari twinjiramo twasanze ambiance imeze neza ari abantu biyubashye mbese bambara amakositimu bafite amagare bigurira muri buruse yabo ubungira ngo ntibyashoboka barya 3 ku munsi twari dufite kantine tujyamo 3 ku munsi ubu numva ngo bitera icyuma ntabwo rero ibyo bikwitera icyuma byari bitarabaho tukabana neza tukagira za weekend tukagira za ambiance hari ahantu twasohokeraga heza cyane aho ngaho kuri za hoteli bisi na Faucon zari zigikora neza hari n'ahandi ingoma twajyaga kubyina ahitwa kwa Kanyangara hose bari bahazi mperutseyo ngira ngo hashize nk'imyaka 5 njya kuhareba harasibye pepe ntiwamenya ko ari kwa Kanyangara twajyaga gukora ambiance agace k'ingoma nabonye karagiye gasigara inyuma ubwo rero nge nari muri science économique et sociale niko byitwaga kwiga byari biruhije cyane byari biruhije kuko twarakomatanyaga nk'ubwo science économique et sociale tuyitangira nuko yitwaga umwaka ukurikiyeho muri 67 bayicamo faculté 3 none hazamo section 3 hazamo science économique hazamo droit d'administration na sociologie ariko abambanjirije babyize kimwe bose ngira ngo no muri science byari kimwe kuko babitaga science naturelle kwitwa gityo kwigamo chimie physique biologie tout cyo ntazi ni medicine ariko nayo byajyaga gusa kuko ndibuka hari ababuze ngira ngo faculté ya doctorat babaye bake aho kugira ngo bababwire bajye gutegereza hanze babahindurira muri science muri faculté des sciences bajya kudubura mwaka wa 3 kandi ubundi bari barangije bategereje ko abari baragiye kwiga mu Bubiligi cyane cyane muri université ya Gand bagaruka icyo gihe koko baragarutse umwaka ukurikiyeho noneho batangira doctorat ari abantu ngira ngo nka 7 ku 8 ntabwo bari benshi nabo icyagusetsaga faculté zimwe zarimo nk'abantu 3 4 science économique ni yarimo benshi ngira ngo ngiye muri première année harimo ngira ngo 30 mu mwaka wa mbere gusa harimo 33 urumva rero kuri 87 ni hafi impuza yose ariko ubwo abari batubanjirije muri science économique nabo bari baki cyane
ku buryo muri troisième harimo nk'abantu 4-5 bari mu myaka ya nyuma irangiza. Twiga neza ariko tukagira amananiza y'uko nyine inyigisho zari zikomatanyije kandi bishyiragamo yuko university igomba kuba elitiste, igomba kugira rwose abantu ba kaminuza nyine badahuje n'abandi bazi ubwenge kurusha abandi. Ariko ntabwo ari mu Rwanda gusa, n'ahandi hose hanze icyo gihe university cyari ikintu bafata nk'aho ari elitiste, mwakwinjiramo muri 100 hagahita 20-25 bakumva ari ibisanzwe. Ndetse ndibuka hari faculté ya médecine abinjiyemo mbere muri première année bageze aho barazima neza, hasigara witwa Gafaranga araza kuri Kigali bukeye bamuhereza kwiga mu Bubiligi. Faculté yose yaratsinzwe, hasigara umuntu. Abarimu baturukaga hehe? Abarimu bavaga imihanda yose, nkatwe muri science économique et sociale bavaga cyane cyane mu Busuwisi no muri Canada. Université yari ifitwe n'abakanadien les pères dominicains b'Abanyakanada. Nibo rero bashakaga abaprofeseri hirya no hino bakabazana. Ariko n'abavaga mu bindi bihugu nka by'Uburayi. Ndibuka hari nk'umuntu wari Autrichien yaraje ariko aza nabi, araza dukubita, twari mu mwaka wa 3 twebwe turangiza, dukubita ikintu cy'ikizami gitsinda abantu bose. Erezuma harimo abari baratsinze partielle nayo nayitsinze, examen yanyuma barayanira abantu barahita, ariko ubu yari yatsinze abantu bose rwose, faculté yose iratsindwa. Abarimu b'Abanyarwanda icyo bemeze bitigereramo. Yewe hari uwitwa Ruhashya Nkiko gusa niwe wigishaga, yari doyen de la faculté des sciences économiques et sociales, ariko akigisha droit mu bice bimwe na bimwe. Hari n'abandi ba professeur visiteur, ndibuka n'uwitwa Epangira Umpatse yazaga gutanga nawe za droit, étude de droit. Ariko nko muri science économique n'uwo mwirabura twari dufite wenyine, n'uwitwa Ruhashya Nkiko, nta bandi bari bahari. Ubwo rero twigaga imyaka 3, bakabyita candidate bachelier, twarangizaga twitwa bachelier, tukajya kwiga ahandi. Licence twajyaga, abenshi bajyaga muri Canada, mu Bubiligi. Nitwe ba mbere, ngewe ndi mu ba mbere bagiye mu Busuwisi 3, twagiye turi 3. Tugezeyo tugira n'ibyago, diplome zacu basa naho bazanze, bataratubwiye mbere, bavuga ngo nitujye mu mwaka wa mbere kuko batanze ntuza test basanga niveau ya statistique n'imibare tutari kuri niveau yabo. Noneho baduhurushya icyakora ryo gukurikira imibare na statistique mu mwaka wa mbere n'uwa kabiri dominisance. Noneho ibindi tubikora ibizame turatsinda, abenshi turatsinda. Noneho tukiga muri licence ibyo bisanzwe, ariko imibare na statistique tukayiga première et deuxième. Ndibuka ngewe nige wihuse nizeyo imyaka 2 n'igice kuko nagarutse muri 71, ariko hari abagiye baravuga ati gute ndirukanwa n'iki, bajya mu mwaka wa mbere bariga. Hari umwe nibuka bagiye mu mwaka wa mbere atari umuswa rwose, ariko akavuga ati buruse mfite hano yiruta amafaranga nzajya gufata Kigali. Yigira mu mwaka wa mbere ariga, akora imyaka 4 yaraza. Abandi undi wankurikiye warakurikiyeho nawe yize imyaka 3, nako 2 bize imyaka 3 kuko twagiye turi 4. Umwe wigaga droit n'abandi 3 twigaga science économique. Twagezeyo nge niga ibyo bitaga économie de gestion, abandi biga ibyo bitaga économie politique 2. Ngewe rero nza mbere
ubwo narangije 71 ndaza njya gukora muri projet y'Abasuwisi bari bandokirise nkiriyo yitwaga Trafipro. Ni societe ni koperative yari ikomeye cyane icyo gihe, yakoraga ibyo bita régulation des prix kuri marché local hose mu Rwanda. Ndaza njyamo ndetse nasaga naho ari jyewe uzayitegeka. Hanyuma nkubitana rero n'ibihe bibi kuko ubwo byashyiraga coup d'état ya 73. L'atmosphère muri 72 ubwo ninjiye ndimo gukora yabaye mbi, itakomeza kugenda biba bibi cyane ku buryo chance zanjye zo kuba directeur general zageze aho zirahagarara kubera impamvu nyinshi, kuko nari umunyagitarama icyo gihe coup d'état yarabaye.